Oh, umeneye inzoga? Ndayimenya. Oya, ntabwo ibintu byabaho. Kanumve ko nuka mu kanwa. Oya, ntabwo byabaho, ntabwo byabaho ibi bintu. Ntabwo byabaho kumenera inzoga, ntabwo byakira. Genda ushyiremo iyindi, genda ugure iyindi nzoga. Njye inzoga yanjye ntabwo byakunda kuyimena. Oya, ntabwo byakunda. Mumpe inzoga yanjye ariko. Reba ariko nk'ibintu Mumpe inzoga yanjye ngewe, mumpe inzoga yanjye. Oya, mumpereze. Urusaku nahereye kare numva. Kama ibyo kuvuga ngo ni umwana simbireba, ahubwo mpereza inzoga yanjye. Reba, asigaye anywa inzoga. Mpereza inzoga yanjye ngewe, mpereza nawe, mpereza itabi ryanjye. Agiye gusenga. Mpereza inzoga yawe. Ariko ubundi Tesi baramuntumye n'akami, bimeze bite ubundi byanyu? Nta nubwo mwananshobora ngewe, nubwo nasinze rwose. Ako bamugani. Zana ahubwo nkubita akabyerekanye. Mumveho mani. Mbese ibintu ni Ah, mumveho, mumpereze n'icupa ryanjye. Ese ko muri inzoga yanyu itangiye kuyibika? Ariko turagukura hasi. Oya, ntabwo munkubita. Urashyira hasi, nagushyira hasi. Ah, harya ubwo ra? Tumukubite. Oya, kurwana byo ndabica. Oya, gahunda yo kurwana tugiye kuyireka. Turarwana. Tugiye kureka gahunda. Mu inzoga yanjye munsanze. Hello guys, nkuko mubizi ni Divine ugarutse kuri channel ya Kami na Tesi. Ya, nkaba nari nabateguriye rero akantu hano. Mu buzima busanzwe sinjya nywa inzoga. Sinjya nywa inzoga, aya ni amazi arimo, ngira ngo murayareba. Aya ni amazi. Nabateguriye n'agatabi. Nk'abantu banjye tubana, ndashaka kumenya uburyo bitwara bambonyemo ibi bintu. Ubwo rero ndashaka kugira ngo ndebe nk'abantu tubana ukuntu bari bubyitwaremo, kuko narisize hariya hirya bari kureba filime. Ubu numva nabahamagara bakaza, noneho sasa tukareba, tukabikurikirana nabo, nkabakubitaho ku kantu, ariko nabo bakajya za danger. Ubu ndumva nahera kuri Tesi, kuko ka Mesi namwiteza n'isadunda rya danger, ashobora kuzana hari mu myuka ye ugasanga turashwanyagurikanyije. Kibiriti ni hatari kweri, kibiriti cyanjye menza cyanashizemo wallahi, ariko ntacyo, kibiriti kiresha soni. Nterera ikibiriti iwanyu banze nkora akazi. Kibiriti nubwo cyashizemo, ariko n'ubundi se ko uwanyweye ahora yinywera, ntabwo nabura ubwenge, n'ubundi ndanywa. Kambe nkubitaho akabyeri mu gihe bari kunterera ikibiriti. Giterere abapampe ahantu hose umuntu ageze ahasanga abapampe kabisa. Nari nimbuze ikibiriti, dore nari nakibagiwe, ariko nsanze umupampe mugenzi wanjye yanzirikanye. Turacyakomeza ariko rwose nta kibazo, nta kibazo. Ah. Reka mpamagare Tesi na Kami kabisa, banze baze nabo bafatireho, ntago nabacura ari abantu banjye. Tesi, hello Tesi. Kamu, kamu, ngwino ntaragutobora se nawe ufate wonyine, unyweho nk'imyotsi nk'ibiri, umukubiteho n'udusoma nka tubiri. Mwizina. Twikomereze. Kuva ryari njye wambona nk'ibi bintu cyangwa wowe uzi ko ari ubwa mbere nkubonye? Ubu njye nanasinze, undeba gutya, ubu ndimo biya za danger, kuva tondo nanyweye ibintu byose. Komera ukuri umurokore se wari Urumva njyewe nagiye mu gikundi cy'abashuti banjye, nsanga aka gatabi kararyoha, nyweye no kuri byeri nsanga ni ubumara. Ahubwo nawe akira. Wiyamye. Akira se, soma. Ndakwiyamye. Oya, winyiyama, winyiyama, biraryoha ndabizi. Mwamuzi kwijijisha, naho ubundi mu mitima yanyu. Oya, nta kwijijisha, byubahwe ibi bintu rwose. Ahubwo iki kinyobwa wagikoze ewana kabisa. Mu izina rya Yesu, abazimu bashya. Ubu nanasinze, nta bazimu, dore dore. Ahubwo mwe mwigize abarokore, ni mwe ntazi ahantu mukura abazimu. Oh, umeneye inzoga? Ndayimenya. Oya, ntabwo ibintu byabaho. Kanumve ko nuka mu kanwa. Oya, ntabwo byabaho, ntabwo byabaho ibi bintu. Ntabwo byabaho kumenera inzoga, ntabwo byakira. Genda ushyiremo iyindi, genda ugure iyindi nzoga. Njye inzoga yanjye ntabwo byakunda kuyimena. Oya, ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Zana. Ariko uzi ko kamara umwe, uzi ko kamara Oya, zana, mumpe inzoga yanjye ariko. Reba ariko nk'ibintu Mumpe inzoga yanjye ngewe, mumpe inzoga yanjye. Oya, mumpereze. Urusaku nahereye kare numva. Kama ibyo kuvuga ngo ni umwana simbireba, ahubwo mpereza inzoga yanjye. Reba, asigaye anywa inzoga. Mpereza inzoga yanjye ngewe, mpereza nawe, mpereza itabi Agiye ryanjye. gusenga. Igicuku cyose ngagenza ngo harya babyita ngo muri burakeye. Ako tuzi. Mereza inzoga yanjye, mereza inzoga yanjye. None se Egerayo. Mereza inzoga yawe. Ariko ubundi Tesi baramuntumye n'akami, bimeze bite ubundi byanyu? Wajya ujya kuzinywera hirya. Mumpereze. Wajya gusenga ukaba wagiye kuzinywa ngo wagiye gusenga. None se ngewe niba mbabwiye ngo muze mbahe, niba mudashaka kunywa nimwanandeka Nagusabye nkakomeza nkinywera. ujye ujya kubinywera hirya. Mereza inzoga yanjye ninywere, ngo mereza. Buretse ngo Urashyiramo iyindi, urayigura. witonze nyine twumvikane. Twagiye. Urusaku mwatije mu baturanyi ni Ngaho twagiye. Urabona turi bwumvikane. None se kuba ari kunywera mu rugo hari icyo bitwaye? N'itabi. N'itabi. N'itabi akari ngo muntu ngo w'umurokore. Umurokore Itabi uzi ryubahwa mu rugo, akavuga ngo Ega ngiye n'undi umenye ko gusenga. abarokora ari abakera, se ubundi wowe usigaye Zana ahubwo ninywere. Katurebe. Zana ninywere. Ubundi munashaka iki? Munashaka iki buriya? None se ko uri Itabi kunywera ryanjye mu rugo rirahenze, iri bitwaye? tabi Nyine rigura tuze inoti mwumvikane. 2000 agapiyese kamwe. Itonde wumve. Turumvikana ku itabi n'inzoga yazanye mu rugo. Njye muri gutuma nanasinda, mumpereze na ninywere mani. Umwana se, hari umwana w'i Kigali, mwihorere. Okay. Agiye nta- Kami we yabimenye, zana twinywere. Ntabwo ariko mvuze yego Nawe nyine. usanzwe ubizi. Oya, njye se ugeze ubona mbinywa? Ntabwo twari twicaranye. Ngo nta mwana w'ikigali. Zana hano, zana ninywere. Oya, ntawe nsangira nanjye. Hamagara umwana umose umwereke iki gistafu, urebe ko atakubwira ko ari itabi. Nta mwana w'i Kigali, nta mwana. Zana. No se wigeze ubona ndi kuzi? Ahubwo zana yereke kami yinywere, ureke Oya, kunyicira itonde. imibyi. Zana. Itonde nawe. Zana. Cisha make. Ka nawe murasangira. Itabi uba uri kunywa. Ahubwo ubundi munshakira iki ku itabi? Mubaze impamvu. Iri tabi rinywa abasirimu. Mubaze impamvu anywa itabi. Nese ubundi wajyaga muri burake, ubwo n'undi si muri burakeye Yabaga baba wagiye yagiye kwinywera kwinywera. agatabi. Itabi rinywa abasirimu, ntabwo Ariko rinywa abantu nanone baho ngaho. icyiza cyane arinywereye mu rugo nabwo yagiye na Of gusa course. ahandi Njyewe rwose narinywereye mu rugo. Uzi ko yarinyweye. Noneho ngenda n'abarabuye nk'abashuti banjye ngo muze mbasomye, nawe mutangiye kunshitinga. Wishyize hejuru ngo umwereke ko ibiki n'ibiki, wari kuza ukamuganiriza hagati, ariko wamusajije kandi yanasinze. Njyewe ibintu by'inzoga simbikunda. Ahubwo zana ninywere nikomeze biya zanjye. Ugenda ubinywera. Zana nikomereze biya zanjye, ngewe ibintu tubyihorere. Ako tusiga abanyamahane ariko. Niyo mpamvu aza Wayikunze se? Numize indi se. Yigendesha tukagira ngo koko wenda Numize indi? n'ibitotsi afite. Oh. Nabo aba yaje yakanywera. Ibyishimo birahenda, Tesi we, ibyishimo birahenda kandi buriya. Basigaye bisiga makeup. Umva, ibintu byose bisaba kubitegura. Kageze yigendesha gutyo gutyo tukagira ni ibitotsi. Burasa ubu se aba yasinze rata. Oya, njye mba nananyweye, zana. None se Zana hano. Wabaga wambaye plante. Zana hano ninywere. Ese mucaka iki ku biceri byanjye? Ngenda umusitari, mumereze, mumereze. Uyu muntu yatunaniye. Umusitari utanywa, ubundi mwebwe mwamubonye hehe? Kari nka mwebwe bamwebwe, nta nubwo mwananshobora njye nubwo nasinze rwose. Ako wamugani. Zana ahubwo nkubita akabyerekanye, mumveho mani. Nese uyu ni Ah, mumveho, mumereze n'icupa ryanjye. Ese ko mbona inzoga yanyu itangiye kuyibika? Hasi nagushyira hasi. Oya, ntabwo munkubita. Shyira hasi. Urashyira hasi, nagushyira hasi. Ah, harya ubwo ra? Shyira hasi iryo tabi. Ntabyo nshyiraho. Zana byose mbanze nkuweho rimwe mpite nsubizaho. Umwe hose. Rega ni bibiri. Erega. Buri gihe twajyaga gucana. Ibyishimo birahenda, zana, ibyishimo birahenda nshuti yanjye. Ibibiriti ari wowe ubimpa. Ariko noneho Tesi uri hano. Ngo ni njyewe ngo Ariko se nakami ngo yaje ari kumvuganira, none nawe yivumbuye. Ubundi vipi zanyu mwebwe? Ariko se ni Zana hano, zana hano. Vuganiye ko wanywereye mu rugo, ariko rekera aho. Zana hano mbese, zana hano. Se nzana iki? Zana hano byeri yanjye ninywere mani. Ako njyewe ujye umenya ko uyu ari umwana. Uyu ni umwana, ariko Icyo uri noneho kumwigisha ni ngenda asinda ku giti cyanjye, ndasinda ku giti cyanjye, n'uyu nawe agenda asinda ukwiwe. Niba asinda imitobe ni akazi ke, njye ubwo nyine biya zanjye zifite aho zituruka. Zana, ni ku gatabi, ni ku kantuza, ni ku kabyeri nk'ako ngako mba niguriye. Ako ubundi yatunaniye turi babiri. Tumukubite. Oya, kurwana byo ndabica. Shyira hasi, uratwica se wowe wanesha abantu babiri? Nubwo nasinze ndarwana. Reba, reba, reba we. Wambaye nanjye, wambaye nanjye. Yes, iri. Ariko wamenye yuko mani we nashobora no kunyubaha mani ukuntu mba nananagize. Ntukabone wambaye Zana hano. ikabutura n'ibiki byose. Fasha shamba. Zana hano, zana hano. Urashyira hasi. Oya, gahunda yo kurwana tugiye kuyireka. Turarwana. Tugiye kureka gahunda mu inzoga yanjye munsanze. Ese ubu niko mbahamagaye ngo muze muje gutya ute? Si wowe uduhamagaye ahubwo iyo se ureka ukanywa iyo uri wa mugani ukarangiza Ni uduhamagariye. ukuvuga ngo gahunda ni iyi. Uduhamagariye. Aha. Kugira ngo Bahamagaye ngo muze mbahe. kugira ngo Unywa ku utwereke ko usigaye uri umusinzi. Unywa ku ifege ayifate, unywa ku ibyera ayifate, njye nta mutima mubi. Mureka muri make. Abasinzi murabizi tugwa neza. Wabonaga Ahubwo babahe kuva hano tutari bugukure. Babongere se, babahe. Bande se? Babahereze ko mwageze, eh? Bande baduha? Muje mufite icyaka cyinshi. Twebwe. Tumukubite. Baragusutse. Tumukubite. Turakumena. Oya, nimumbare basi. Turakumena. Umva se, umva nyine mbabwire, mbabwire mbega puranka ni puranka. Ni prank, chérie wanjye. Prank inzoga n'itabi. Ni prank. Kwa kurya. Ni prank, ntabwo inywa, chérie. Kwa kurya. Ubundi ngewe nagize ngo nabasize harangira ngomba kuri aga prank ko mu bisenye sindi umurokore. Do aya si amazi se? None se itabi koko urabona irari itabi? Ngiye Divine, I know. Urabona ko ari itabi nyine. Ni itabi nyine, ariko ntabwo narinyweye, chérie wanjye. Yakije da. Aka ni aga prank nari mbakoreye ngo ndebe nk'abantu tubana muri sosiyete mu buzima bwa buri munsi, ese koko bibaye ngombwa ko ndinywa twabigenza gute? Yari prank. Mwabana nanjye gute? Yari prank, c'est vrai. Atesi, nawe urinjije ubu. Ni amazi. Utabona ko ari Ni amazi pe. Inzoga si muzi ko zigira urufuro se? Kubera ko nyine nasanze ari kunywa, nawe ati buriya ni inzoga Oh, aradusindiye. oya sha, ndabizi turakundana kandi sinabibakora. Ahubwo se ubwo iyo mubonamo inzoga twari kubana gute? Nakunywa inzoga. Nicyo kintu nashatse kugira ngo ndebe. Njye ntabwo nywa inzoga. Murumva ntari no guhumura se? Ni prank, chérie wanjye, aya ni amazi. Mwese ubwo prank wayiteguye ute? We wabitekereje? Njyewe narebye ndavuga ati abapampe banjye rero, ibi byo kuzajya bahora bankeka ngo ndanywa, reka nshake ukuntu mbigenza nawe mbere ku kuri. Neza, nutubeshye twigeze tugukeka ko unywa, ko umurokore. Cyangwa Urumva kariya kantu ko kuza mfite ibitotsi nkaryama mugatekereza ibindi kandi nivuriye muri overnight byarabacerengaga. Overnight. None rero nahise ntekereza ndavuga ati kamba akora aga prank, noneho ngewe ndebe ukuntu deal imeze. None Imana ishimwe ubwo mumenye ko ari aga prank. Ntabwo ngewe nywa itabi, nta nubwo nywa inzoga, nshuti zanjye. Ikindi dore itabi ririca. Ni ukuvuga ngo waduteze kamera? Oh, dore cameraman nguriya. Si nguriya se cameraman? Oh, ubuse yaba atari aga prank nkahamagara cameraman? Yo, basi mutuze. Shawura, twe uzi ko nari mahamutse. Ni ukuri pe, murabizi itabi, dore handitseho ngo itabi ririca. Rero niba itabi ryica, ntabwo ngiye kwiyahura, nshuti zanjye. Ndabakunda kandi mbahorane. Ni ukuri pe, dore n'akabyeri k'amazi. Uzi ko dore nari mbizi. Uraduha. Nari niteguye ko ngiye. Ahubwo twashishikariza abantu bagira gute, abantu bakoresha ikiyobyabwenge cyitwa itabi, ko baba bari kwiyica. Itabi ntabwo ari ryiza, cyane cyane nko mu bana bato bari munsi y'imyaka 18. Abo bantu rwose biyiteho, wumve ko atari ibintu bizima byo gukoresha, sibyo? Guys, murabona ko Divine dukoreye prank, natwe tuzabimwishyura. Ariko rero bino bintu by'itabi ntabwo ari byiza, cyane cyane nk'iyo wenda uri kumwe n'abantu batarinywa cyangwa ubana n'abana, ntabwo ari sawa. Ni ukuri. Rero itabi ririca, wa mugani wawe, ntabwo ari Ririca. ryiza. Kandi nanone rituma, baravuga ngo rituma umenya ubwenge, ariko ntabwo ari Ni ukubeshya. Ahubwo bwa bwenge nabwo wari ufite Burongera busubira bukagenda. hasi. Rero n'abarinywa rwose mwisubireho, ntabwo ari sawa. Sibyo kandi, chérie? Nibyo, ah mana, uratwemeje. Bana, prank ya danger, ndayandika no mu kinyamakuru. Guys, nimba nko ku ishuri, nimba uzi ko hari umwana unywa bino bintu by'ibiyobyabwenge, leta avuga tube buri muturage wumva ijisho rya mugenzi Dore we. yewe. Yego. Ku mwarimu. Yari yaneze n'akantuza kamaje. Nta nubwo wari warakabonye. Guys, nyine mubibwire abarimu bakurikirana abo bana, mugerageze rwose mubwire abarimu babakurikirane hakiri kare kugira ngo batanduza abandi. Niko bimeze, niko Rwose bimeze. iyi prank ye. Ewana guys, rwose Tesi na Kami ku izi saa 8:30 mbakozemo akazi, gusa binyeretse imyitwarire bashobora kunyitwaraho nyuma y'ejo. Niyo navuga ngo ndaguye gatoya, wenda ndagifashe iki kintu, ariko ewana ndabakoze. Nese urumva twagushyigikira ngo komereza, Ukuntu abana ngo komeza unywe? Ah, la, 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 la. Noneho Kami barandangije ngo nari nabyambariye. Wari wabyambariye. Koko. Ariko none se rero, ego komanda. Yu, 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 yu. Kabisa. Guys, murareba rero ko ibyo yapanze bikunze, si bikunze? Birakunze pe, ndabamisha. Biraguhiriye. Biraguhiriye, ariko uradukoze. Ndabakoze kabisa. Ntanzayije. Guys, rero mukande subscribe, share na comment kandi na like. Ubundi mudukurikirane umunsi ku wundi, tuzajya tubaha show after show after show. Yeah, turabakunda cyane, turabakunda. Ciao ciao. Bye. Iri video z'ubundi naryo urisubiza aho wari. Sana hano ndabakoze ko iri video rya Utazajya kuryibikira utavuga ngo kanumve. Papa.